Shuti bakunzi ba Umurage TV twongeye kubaha ikaze tubibutse yuko tukiri muri Arizona dukomeje kuganira n'abantu batandukanye. Iyi ni Umurage TV ni Oze Ruhumuriza. Turi kumwe hano n'umutumirwa wacu agiye kutuganiriza aduha ubuhamya. Uyu munsi twagerageje kwibanda ku buhamya butandukanye. Rimwe na rimwe ubuhamya burababaza ariko kandi buba misombo. Uyu mutumirwa wacu agiye kutubwira uburyo bafunzwe bakababazwa bari kumwe n'abana abadamu ariko Imana iza kubarinda irabarokora. Agiye gutangira atubwira amazina ye hanyuma atubwire urwo rugendo rwabo rw'ifungwa ndetse anatubwire n'igihe bamaze. Mutumirwa wacu tuguhaye ikaze ku Murage TV utangira wibwira abadukurikiye. Urakoze umunyamakuru Murage TV Oze Ruhumuriza. Kantangire ngushimira ko watekereje kuzana iwacu kugira ngo ibyo tugiye kuvuga bibikwe. N'ubundi ibyo byari bifite ngira ngo abantu byari bibitse ariko ubu none bigiye gusa ngaho bigiye kuba ahantu bibikwa. Amazina nitwa Augustin Tezeyombi, ndi umugabo ndubatse, nduye hano muri Arizona Phoenix ahantu dutuye. Urakoze. Urakoze cyane Ntezeyombi Auguste. Turi hano rero icyo tugiye kuganiraho twatumaze kukivugaho. Urumwe mu bantu bari batuye mu gihugu cya Kenya igihe habaga gufata abantu bagafungwa. Rero ugiye kutubwira uko byagenze, ugiye kuduha ubuhamya. Ese aho mwarimu tuye ni hehe? Byagenze gute? Mwafunzwe na bande? Mwafungiwe hehe? Gerageza uduhe urugendo rw'ibyo ngibyo hanyuma tukomeze tuganira. Urakoze cyane. Aho twari dutuye ni mu gihugu cya Kenya, mu mujyi wa Nairobi, ahantu hitwa Kasarani, hari ku itariki 4 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2014. Ndabyibuka yari saa 5 n'igice. Twari mu rusengero turi kudusenga, twari no mu nyubako nshasha tutarasakara, n'izuba ryaravaga cyane. Umuvugabutumwa ahagurutse kugira ngo abwirize. Mu kanya gato twabonye polisi ihamagara pasiteri, bahagaze ku muryango bahamagara Bishop Simon, niwe wari pasiteri wacu. Arasohoka baramubwira ngo bakeneye abakristu biwe ngo ariwe exercice ntoya bagiye gukora yo gusuzuma ibyangombwa, kuko icyo gihe muri Kenya hari umutekano muke, bivugwa yuko Al-Shabaab yateraga ibisasu ahantu hatandukanye. Baraza badusanga mu rusengero, pasiteri asohoka baramubwira ngo ni akanya gatoya, abwira abakristu barangize babatware baje kuri stade ya Kasarani, hanyuma ngo basuzume ko bafite ibyangombwa gusa bagaruke. Pasiteri yaraje mu buryo bworoshye cyane, abibwira abakristu nk'ahari ibintu by'imikino. Arababwira ati tugiye kurangiza vuba inyigisho, hanyuma imodoka zahari za tata zibiri ziparitse n'abapolisi bari benshi deje bazungurutse urusengero. Ati mugende ni akanya gato ntimugire ikibazo, twaganire na komanda. Yavuze ko ari ibintu bifata umwanya mutoya nk'amasaha abiri ni ugusuzuma ibyangombwa. Ati hanyuma mukagaruka. Ati ndetse n'abandi bamwe bagende n'amaguru babakurikire. Icyo gihe je personnellement sinabyumvise ko ari byo. Hari umugabo umwe ni wacu witwaye Muremyi wa ari Australia, naramwegereye ndabwira nje ibintu sindi kubyumva. Ibintu bishobora kuba ari imikino kuko ntabwo tubyumva neza. Abantu bahise basohoka nyine ubwo ngubwo barangiza amateraniro, abantu banywa arinjira vuba vuba cyane mu matata. Turasigara turi ko tubivugana uko turi bugenze. Mu kanya gatoya icaje kutwemeza kuko ibintu bitoroshe, hari umuhungu wasohotse, umusore ngo aje gusa n'utambuka agenda, abacanwa bahita bamufata baramukubita inkoni ngo bamukubite mbwira iwacu. Abantu kera ibintu ntabwo byoroshe, ubwo bakubise umuntu buriya ntabwo ariyo exercice bagiye gukora, bagiye kuvuga dushobora kuba tugira ikibazo. Twahise twurira imodokari badusohoye turinjira, ariko nagerageje kubwira nk'abantu abana bato barangana, mutahe mutahe
abamwe barabyumvisha abandi nyine ntibabyumvishe barabafashe nabo turura mu modokari baratwuriza turagenda ndabyibuka hari umugabo witwa Mandela yabonye nsa n'utanga amarira arambaza ngo se niki ndarukurikura abone ukuntu dutwawe turagenda tugeze muri stade tuageze kasara du stade ya Kasarani bahise badushyira ku mirongo ubwo mwari muri nkabanga muri iyo tata ya mbere twagiyemo twari nk'abantu nka 70 mukanya gatoya tubona bazanye indi tata yuzuye abandi basigaye bafata nyuma ya 10 bagumye kuriza ubwo twese tuba hagati nk'abantu 150 mukanya basuye kuza n'abandi bakeya ubwo tugera nk'180 aho ngaho twarahageze bahita badushyira ku murongo badutondesha umurongo nk'abafunzwe batwinjiza muri sale zitandukanye abagore kwabo abagabo kwabo batwinjije muri iyo sale bahise bavuga ngo nitwicare hasi twari twambaye imyenda yo kuza gusenga amakostime na za bible gusa twese ndibuka umugabo Mandela nabwiye nti wambajije ngo se niki kibaye iwe yasigaye ahagaze azi ngo nakanya gatoya baraje polisi bati icara ndetse bashatse kumukubita abandi turicara turarambye twari twamaze kubona ikibazo cyabaye bigeze nko mu masaha 8 abantu ba muri komisiyo ishinzwe iby'impunzi yaraje batangira kutubaza uko byagenze tubabwira ko twafatiwe mu rusengero batubwiye ngo nukuza gusuzuma ibyangombwa ariko bagendaga badusohora umwe umwe nyine bagera ku muntu wa nyuma akandikaho ko ugiye kuja mu nkambi hagati aho ngaho abantu bari bafashwe buruje matata n'abantu b'ingeri zose cyangwa barebaga abantu bakiri bato akaba aribo buriza abana bakabasubizayo n'abantu bakuze n'abasore harimo abasore n'abagabo n'abagore abantu bashoboye gusigana abakecuru n'abana bato cyane ariko nk'abantu barwaye nk'abantu batwite abantu batwite babashizemo abana aho bose barabazanye twari kumwe n'abantu batwite ndetse batwite cyane twari kumwe n'abantu nk'abane nibuka vuba vuba maso inda nkuru zagaragaraga cyane bari barimo n'abasore batoya harimo n'abana b'imyaka nka 14 b'abasore b'abakobwa n'abahungu abana bato bari munsi yaho ngaho barimo nk'abana imyaka 14 kuzamura abakecuru bashaje nabo nta bari barimo cyane harimo nk'abantu b'imyaka kugeza ku 55 kumanura ngo ku 14 kugeza kuri 55 ubwo batugeje aho ngaho baradutwaye bandika umuntu wa nyuma akakubwira bati tugiye gutwara mu nkambi naranamubajije we arambwira ati ubu ngubu rero bimaze kurangira barabatwara mu nkambi ya Kakuma tugeze aho ngaho baratugaruye abagabo twari ukwaca abagore bari ukwabo turasura kandi muri asane habaye mugoroba nka saa moya n'igice za tata kandi zaragaruka za polisi zifata igice kimwe umwijima wari wafashe hari mu ijoro hafi nka saa 2 ariko ikiza twari dufite amatelefoni abantu barabasohora barabatwara tukomeza tubabaza mugiye hehe mugeze hehe baratubwira ngo tugeze kuri polisi ya Kasarani uko muragira gute abantu bari bagendera bati batwinjije turafunzwe mukanya natwe baraje baradupakira badutwara baratwinjiza muri polisi station yari ahantu hanini cyane turinjira ku murongo baratwinjiza baradufunga aho nyine twabonye ko turi mu bibazo kera aho ngaho mwari umaze kubona ko mwabaye imfungwa niba mwagiye ku murongo ese hagati aho ayo masaha ko yarakuze hari ikintu se mwari mwabonye mu muco kurya n'abo bana mwari muri kumwe nko mu masaha 10 bazanye utundu two kurya dukeya bahereza abantu abasore bamwe baraturiye abandi tubona ko turashira twari duke turashira baheza abana gusa batoya abandi turi turabyihora twari tuzi ngo wenda hari ukundi kundi buri bwende kuko twabonaga ndaca twiyagiriza
twaratoze ngo wenda ni ibintu biri bube mu mwanya muto bigashira tugeza aho ngaho baratwinjiza twese ku murongo duhita duhinduka imfungwa zisa nkaho zifite ibyaha icyaje kudutangaza nuko nyuma ngo masaine abantu bari basigaye baje kudusura kandi bakagera kuri polisi bagishobora batwara twibaza ikindi kibazo kigenze gute ko tubaye abanyamakosa nta makosa dufite abandi bantu ko bari kubadusura ko bafite ibyaha ntabyo dufite hari ku cumweru turara aho ngaho mu kibuga abantu bibwiraga wenda ko turi butahe harahandi mu kibuga hari n'ubucafu bwinshi cyane abantu bamwe bagerageje guhagarara bibwira ngo wenda bari butahe bigeze ngo masaa tanu saa sita abantu baricara baraho bararyama turaryama aho ngaho mu gitondo buraca ku wa mbere baraza bafata abantu bakeye batari barangije kubarurwa nabo bantu ba diare babasubira nayo barabiriranywa babagarura ku mugoroba abandi twirirwa aho ngaho ngo buce barabagarura nimugoroba kwa kabiri twirirwa aho ngaho imvura ibyukigwa umunsi wose kwa kabiri twara ahantu harangaye adakinze twirirwa tunyagirwa ngo masaa igeza burira urwondo ubwo twasanze n'abandi bantu bafungiye bo barimo basomara abanyetiyopiya bakeya ariko twari benshi cyane twese twarinyagirwa aho ngaho turara muri urwo rwondo cyo mu gitondo kuwa gatatu nubwo twageze umwongo umwe turavuga tuti ubu twafunzwe tugomba kugira agakomite gashobora kuvugira abantu baranduwe nk'umuyobozi wa ubwo ngubwo na Pasteur Mandela yaranyungirije ubwo mu gitondo dukora akanama mu gitondo cyo kuwa gatatu twiriwe tunyagirwa kuwa kabiri abantu bamaze kuruha abantu barashonje abantu bavuvuye abantu barababaye ntituzi impamvu ntituzi ibyo turimo ntituzi uko bimeze byabaye ngombwa yuko batubwira ngo tugende tubaze delegasiyo tubahamagare komanda zasobanurira abandi ibibazo bafite twarasohotse tugera ku bapolisi bari ku muryango turabwira ati turashaka kuvugana na komanda bati kubera iki ikibazo dufite turashaka kubwira komanda wenyine komanda yaje kuza turamvugana nawe turamubwira tuti abantu bari hari indani barashaka kukubona ngo muganire uwavugisha komanda yaremeraje abantu baramubaza bati tubwire icyo mudufungiye ese ko turaziriki komanda aravuga ati ntabwo ari njye wabafunze niwe waje kudufata kasarani nawe waje kudufata ufite uburyo waje kudufata dusobanurire ko turaziriki hariya tubaye ntabwo dufashwa na UN dufite impapuro UN yaduhaye ariko ntabwo batugaburira ntabwo batwishurira amazu nta sharije iremereye tubahereza turigaburira nta mayibobo dufite nta biyobyabwenge ducuruza nta bisasu dutera amazu y'abanyakenya turishura turihahira niki mutuziza komanda byabaye ngombwa ko yumva ureba ahantu turi tugize kuva niyinga kugeza aya masaha ntacunda ntarukiko mwadutwayemo ngo tubwire icyo twagirizwa twisobanure komanda byabaye ngombwa yuko ahamagara uwundi mukuru araza nawe nawe turamubaza ntiyabona igisubizo ahubwo bazana amatata barayapanga nka cumi ngo nidusohoke twinjire ngo tugende bati turavuga tunimba mbere yuko tugenda nimubanze mudusobanure iyo tugiye n'impamvu twafunzwe iminsi yose dukomeje tubabaza icyo kibazo byabaye ngombwa yuko bakoresha imbaraga baduteye nk'ibisasu batiya gaze birabijyana amaso bateye nk'ibisasu nibuka umubare wabyo ariko baduteye ngo byinshi icyo gihe twabaye ngombwa ko dusohoka dusova abantu bashoboye abadamu bari batwite bahise batakaza ubwenge aho ngaho ndibuka abadamu babiri bahise bahwera harimo umudamu wa Juste akiza umwami n'umudamu wa Rivuzi bo babasohoye bahwereba babarengeje bari hano umwe ari New York undi ari Ohio basohoye babateruye bo bahwereye nta bwenge baradufata amabasi muri ibyo bibi tata baradutwara badusubiza kuri stade
twagiye ku masa 5 turaba umunsi wose ubwo noneho badushaza uhantu hagataho mutaraje kuri stade uko gusohoka ndizera yuko birumvikana yuko nimba barabateye moti ya gaz mwasohokaga mu byigana hagataho ngaho mwahitaga mushikira hehe ko mwasohoga mutabona mwahitaga mushikiraga wasohoka gutabona kwiruka gusa donc police yari yasohotse kuri reception bari bahavuye mbere yuko baduteramwe ibyo bisasu police yarasohotse barahunga basiga inzira warasohokaga gusa twese tuzigana bikubita hasi wagera ku muryango ugasanga polisi yagaze nkariya bagahita bakubwira ngo ufukama ugahita ufukama ukazamura amaboko ukagendesha amafi ukurira tata tata ari zari zipanze ugahita wurira mu modokari uko wurira hariya ni kubana gukubita n'inkoni abantu barakubitiwe cyane uwo munsi cyane bakubita abantu babinjiza wapfukamye twese twazaga dupfukamye tukinjira mu modokari tugakubita baratwinjiza mu modokari bantu bango bagize inguma n'inshi bakubiswe n'abantu ukomeretse ndibuka ari abasore nk'abangaye bakomeretse mu mitwe inkoni babakubisemo bagiye kwivuza tugeze iyo twagiye muri zoti ya gaze waruvuze mu nizingahe babateye ese niba ku mubare wazo baduteye ibisasu byinshi none se birumvikana ti ya gaze imwe yonyine irahagije kuba yotuma abantu basohoka hari mwica bafashije kuba mwarindira ko izo zose bazitera ni cyari uburyo mwabonye bwo kwirwanaho ku buryo mukomeza kuresista twari dufite uburyo bwo kwirwanaho tuboshwe icyo twakomezaga tuvuga ati mbere yuko dusohoka nimubanze mudusobanurire twibwiraga yuko nihaze umuntu mukuru adusobanurira wenda yareba n'ahantu turi nawe akaba yogira emosiyo tugataha nicyo cyatumaga twanga kuva ngo vuba vuba kubera yuko twareziste twanga gusohoka taze n'imbaraga bakoresheje baravuze bati tugiye kubatera mu bisasu tugiye kubatera moti ya gazi twibwiraga yuko wenda batabikora kuko nta kintu twumvaga kinini kirimo cyatuma bitera ariko ubwo byabaye ngombwa ko bitera babiteye sinabaza uzadi ibintu umuntu yatarumva amatwi kandi babiteye byo kumbunde bisakuza cyane twayese dusohokaga twazibiranijwe umwe donge byasaga nk'aho gatwitse ahantu urwose ntiwabonaga n'umwe twasohotse twiruka duhunga ariko nyine kubitwa twinjira bagenda badukubita modokari badutoteza tugera kuri stade baradutondesha imirongo twagema amamodokari matata ane ngira ngo n'izindi modokari za polisi zimwe inyuma n'izindi imbere zatuzengurutse tugeze barasura barahagarara umuntu yururukaga baguhagaze iruhande bakubita badutondesha imirongo bageraho bafata abantu bamwe barabakubita ndibuka uwitwa Bonheur na Kamanzi barahakubitiwe cyane uwo munsi turi ku mirongo sinzi uko bari babajije badushyize ku murongo barabakubita cyane turangije basura kandi baradutandukanya abagore ukwabo n'abagabo ukwabo twaragiye turicara umwanya munini hari ku masaha 5 tugeza masaha 9 haje umugabo wo muri komisiyo ishinzwe impunzi aratubwira ati uyu munsi rero ni jewe wabafunze ngo twarwanyije polisi ngo bamuhaye raporo ngo twarwanye nabo ngo niyo mpamvu baduteye ibisasu nijo wahagurutse ndamusubiza ndamubwira nti bakubeshe bakubwiye na polisi yari aho ngaho abakubwiye mukuru bakubeshe twarwanyaga polisi dufite iki niki twakwitwazaga ngo turwane na polisi ifite imbunde ahubwo bidefandaga kubera ahantu twari turi icyo twasabaga twari ko dusaba ngo wowe nimba ari wowe wadufunze uze ureba ahantu twari turi ntitwari tuzi nimba unazi n'iminsi tumaze aho ngaho kuko ndetse twibwiraga yuko uwo funga abantu kuva ku cumweru ngo bageze ku wa gatatu abantu batazi icyo bafungiwe n'ahantu twari turi ntekereza wenda kuko ibyo bakubwira kwikavaringa kubera amakosa wenda bari badukoreye naho twari turi twakubiswe abantu bafite inkomeri hano twateza ati ya gazi nta kibazo twari dufite atoke mwihangane rero nta kundi twaricaye tugeza nko masaha 4
saine satatu mamodokari yaraje amabas hari nka amabas nk'umunane kuko twasanze hari nabandi basomari bakeya saine baradusohora mu mabas mu nzu batutondesha imirongo baradupanga mu mamodokari barangije baraza baravuga bati se chairman wanyu ninde baraza bati nje baza kureba mu modokari ndimo barambira bati abantu banyu tugiye kuba twara ahitwa dadabo twari kuba twara kakuma ariko kubera bari abadamu batwite bagize ikibazo tubonye batogerayo tugiye guhindura tuba tware dadabo ari dadabo ari kakuma usenda twari tuzi kwari kumva gusa amazina ndagenda ngenda mbwire modokari yose badutwaye dadabo badutwaye dadabo nahubwo bagiye kudutwara batwaka amatelefone noneho muri prison twari dufite amatelefone ndetse ndibuka ku wa kabiri ku mugoroba nakoze interview na BBC mu kinyamurenge ni mu giswahili umugenzi wanje Mandela yatanze interview mu cyongereza uwo munsi uwo munsi ku itariki 8 nibwo batuzamuye mu ijoro rero imodokari bazirikura ndetse twari tuzi icyerekezo cya dadabo hari nka saa yine baradutwara ijoro ryose ntitwamenyaga nta n'amasaha twari dufite kuko nta matelefone turagenda ijoro ryose ubwagiye guca tugeze mu muhanda wa Garissa tugiye kuwutambuka kuko twarasomye kandi aho ngaho hari umutekano muke cyane bavuga ko abashababu nishe turagenda batugeza mu nka muri transit imwe y'ahantu yitwa Hagadera ni muri dadabu iruhande rw'ihambi nini cyane twarahiriwe twageze mu gitondo turahirirwa turaharara kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu ku cumweru baraza baratubwira ngo bagiye kutuvana muri centre de transit yabaye ubwoba ariko ubwo kuwa gatandatu ku mugoroba baratubwira ngo ari shababu yabimenye kuko twari kudusenga ati bashobora kuza kudutera ibisasu ati none rero abantu muryamo ukuntu gutandukanye abantu hari ahantu umusenyi gusa ni mu butayu abantu barasohotse mu rutwo tu centre de transit tw'utuzi tubare barimo twari turyamye hasi hari hasi nyine baje mu misenyi bararyama abantu basigayemo bari bake n'abasigayemo nk'abagabo nk'abanga ni ahandi nanone igisasu ni mu musenyi kirafata niki gituma se byose ko ari kimwe Imana yaradufashe uwo munsi buriraca ngo buce mu gitondo amabasi yahise aza kudutora ya shisere badutwara mu yandi masantre de transit batuvana muri iyo ngiyo kuko iyo deja n'abari bagize ubwoba polisi yaragize ubwoba badutwara muri centre de transit zibiri zahariya dadabo imwe yitwa dagahale niho twari njyewe narindi n'abahandi yitwa ngo ni E41 umva ko n'amazina nkiyibuka ya twahageze ubwo hari mu kwezi kwa gatanu hari ku cumweru niho twageze aho ngaho hari mu tariki icumi n'imwe ku kwezi kwa gatanu turahaba ubwo nabwo bashatse kudutwara mu nkambi yacu twenyine ngo tuje mu nkambi nyine yacu twenyine turabananira tuti aha ngaho ntitwava kubera yuko dufite ikibazo cy'umutekano wacu twaberekaga ibibazo twagiye tugira mu nkambi ubu noneho tuba expose ahantu mu mutekano mukeya ahantu muri Al-Shabaab urabona hariya dadabu ni ku mupaka wa Somali turahaba noneho batwingenze kuja ngo batwakire inkambi yacu tuyigendemo tubananiye tuguma muri centre de transit ariko ngo kubera ko twabananiye uturyo baduherezaga barabikata ariko babikose Imana yageze neza ndashimira abanyamerika bose abantu bari hano bakoze ibishoboka byose baradutabara batwohereje amafaranga turahaha twaryaga rimwe kubera nyine amafaranga ukuntu yarangana twaryaga saa kenda nabwo
twari yagize kurya byo hasi bikiriritse nyine kugira ngo dufate umutima muri iyo minsi kuva mu kwezi kwa gatanu kose kurashira kwezi kwa gatandatu ariko ngo bigire mu kwezi kwa gatandatu uko twakomeje dusobanura ikibazo mu nzego zitandukanye hashere twarayibwiraga droit de l'homme twarayibwiraga Human Rights Watch twarayibwiraga twakoze ama interview atandukanye mu bigo bitandukanye ku matelefone arabadu telefonaga tubaza tukabasobanurira ibibazo nuko tumeze nibiki ndekereza ko ari ikintu kimwe byabaye nk'ibyorushaho abantu batangiye gusa nkaho batoroka hari za bariyeri kuva Dadaab guhuru ki Nairobi hari bariyeri 22 ako nk'abana bamwe batoya bara abanyeshuri usabaye ngombwa yuko bambara ama uniform bagenda nk'abanyakenya cyangwa se nk'abana bari ku ishuri ndabyibuka arimo n'umwana wanje toya nawe twari twajanye yambaye uniform aragenda arahuruka undi hacu bigeze bamutwara n'abandi bana batoya b'abanyeshuri bari barimo abandi batangira ku umuntu nyine akumva arananiwe akavuga ati ntiyahandi ni ugupfa ni ugupfa akita mu ibarabara hari abantu bafashwe bamwe barafungwa abandi bamwe bagahuruka njyewe ndi mubaje nyuma navuye ku minsi 15 z'ukwa karindwi ariko ubwo ngubwo hari abantu nahasize ariko njyewe sinaje ndorotse naje flight yaje yasohotse ngiye kuzima tumaze gushika ngeze Nairobi rero kuko nazanywe na IM twakoze akanama n'abandi bantu bamwe bari batorotse bashitse tuje kureba komiseri mukuru wa DR wa komisiyo ishinzwe impunzi turaganira nawe muri ofisi yiwe tumubwira ibibazo tumubwira uko twabaye hariya tubabwira bakarengane tumubwira ko n'abandi bantu benshi batorotse hasigaye abantu bakeya ubwo twagize chance hari uwo warukuriye komisiyo ya komiseri wa DR muri Dadaab kwamubaza nyine ko abantu bamaze gutoroka n'abasigaye ubwo yahise amubwira ngo genda n'abasigaye baheze bya ngombwa bose batahe njewe naje bamwe bakiriyo navuye muri Kenya ku minsi 30 z'ukwezi kwa karindwi 2014 nyine hari hashize amezi atatu akiriye abantu bakeya hari hasigaye nk'abantu nka 30 mu bantu 200 bari barajanywe barenga 215 gutyo nuko ariko muri ico gihe nyine twari mu buzima bugoye abantu baje kuva nyine bose ico gihe nyuma baza none bafite ibyangombwa bibazana nta gutoka ariko baje kubera yuko nyine twasuye kuza kubivuga no kubona umubare w'abantu bari bariyo no kubona kuko ibyo baturegaga nta bihari nuko ariko hagataho ngo twagumye kubabaza ico twazize toke batubwiraga ko bashaka gutwara impunzi mu nkambi sigomba kuba mu nkambi sitagomba kuba mu mujyi niyo politiki yari hari ya urakoze cyane nkuko ubibwiye abakunzi ba Umurage TV no buhamya butoroshe bumve ko abantu bababaye bafunganwe n'abadamu batwite ndetse harimo n'abarwayi ariko barabajana mu muri ubwo buzima bugoye bw'inkambi ariko Imana irabarinda mubasha kuvayo hari igikorwa mukunze gukora turangiza tugera ku musozo ngira ngo wenda ibi bintu ntekereza ko nigeze kumva ko mubikora buri mwaka ni bihe bikorwa mukora kubera iki kintu mwakuyemo numara natubwira navuga ngo nisoma mwakuyemo muri ibi ngibi hanyuma ugire na message utanga haba ku bantu basigaye bakiri mu buhunzi bakeneye gusubira mu bihugu byabo cyangwa se bakeneye kubona ubundi bufasha mu bihugu byo hanze by'Iburaya iki kintu ahari mushobora kuba mugikora ngaruka mwaka n'ihe mpamvu yabateye kugikora ngaruka mwaka mu minota nk'itatu hanyuma turangize urakoze cyane impamvu tugikora buri mwaka tugikora mu ntego zibiri intego ya mbere no gushima Imana kuzo yakoze iyo ureba ahantu twari turi mu by'ukuri abantu barenga 200 twese tukahava nta muntu wasize ubuzima n'ahantu wari akomeye
ijambo rya mbere no gushima Imana ica kabiri yo tubikora umuntu umwe cyangwa babiri nabo bakabona kubyi sivuga ngo ariko byebuze natwe tugafasha tugafasha kubera yuko twafashijwe isomo nakuyemo ni ikintu kimwe gikomeye cyane nakuyemo ko kuba impunzi ni ikintu cy'agaciro gatoya kutagira gaho igihugu n'ibyago igikomeye bikomeye nabonye ukuntu badufashe bakadukuriza amamodokari nta muntu uzo tugaburira twishurira amazu twenyine abaturage barako baduseka barako bareba ukuntu badutwaye nda wiwara amahoro cyo nakuyemo nuko Valere igihugu ari ikintu kiremereye cyane kutagira igihugu n'ibibazo ni ikintu kiremereye ico gini kibu ikintu gifite ndabona igisubizo natanga kuko n'ubu nyine iwacu waracara ibibazo igisubizo cyacu kiremereye gishobora kuva mu muri leta iramutse ibaye inspire n'umwuka wera wenda novuga cyangwa se na nasiyoze ni wendi kumva ubwo buremere bw'abantu twebwe ariko nabyo hari ico umuntu yotekereza ko abantu ba minorite bagomba kugira itegeko ribarengera aho babari hose kindi kandi novuga kuri warumbajije kuba bavandimwe bacu bakiri hariya muri biriya bibazo muri Kenya n'ubundi badafite umutekano igihe icyo ari cyo cyose bashobora kumererwa nk'uko bamerewe no kubabwira ngo bihangane no kubihanganisha no gukomeza kubasengera kugira ngo nayo Imana izabafashe bakure hariya ya urakoze cyane reka tugushimire kuri uyu mwanya duhaye ukaba usangije abantu reka kandi tubibutse yuko impamvu dukora bino biba byarabaye tukabifata tukaganiriza abantu babinyuzemo no kugira ngo n'abana batoya bazamenye ibyo ababyeyi babo bagiye banyuramo ubuzima bagiye banyuramo kandi bazarwanya karengane rwanya karengane aho uri hose wamagane umuntu wari wese ushobora kugirira undi nabi akana karengane bano bantu bari batuye mu gihugu cya Kenya bagiriwe ariko Imana yakomeje kwigaragaza bose bavayo umukwiro muri iyo nkambi bari barimo ya Dadaab nimwe mu nkambi nini ku isi ituyemo impunzi zitandukanye ariko Imana yarabarinze abadamu bari batwite bavayo ari bazima uwaduhaga ubuhamya yari Augustin Ntezeyombi tukaba tuboneyeho n'umwanya wo gushimira abantu babafashije haba abari muri Amerika abari muri Canada ndetse na Australia ndetse n'ahandi hatandukanye bagiye baboherereza ibyo kurya babasha kubaho muri iyo minsi barya ibyo kurya biguriye ubwo nabwo ni ubumwe kandi ni ubufatanye mu gukomeze gutyo akarengane kazatsindwa reka tubashimire mwari kumwe na Oze Ruhumuriza iyi ni Umurage TV tugusabe wowe utarakora subscribe dukora ibiganiro bitandukanye byigisha amateka iyobokamana reka tugusabe ugende ukande akantu kanditseho subscribe k'umutuku hanyuma ukore share ndetse unaduhe n'ibitekerezo by'ibindi biganiro twazakoraho ubutaha turabashimiye rero mwari kumwe na Oze Ruhumuriza twari muri Arizona mu mujyi wa Phoenix. Bye bye.